reka mfate umwanya nongere nshimire mwe mwese mwamukomeje kugenda mukurikira gahunda za Rwanda Updates nk'ibisanzwe rero ni Rwanda Updates kigira tugezeho byinshi bitandukanye pe bigenda birano hirya no hino mu gihugu cy'u Rwanda. Perezida Paul Kagame na Madamu Jeannette Kagame kuri iki cyumweru rero mugira ngo murabizi bifatanyije n'abatuye umujyi wa Kigali muri siporo rusange ku munsi umaze kumenyekana nka Car Free Day ikaba kabiri mu kwezi. Ikino igikorwa rero kikaba cyitabirwa n'ingeri zose, abaturage bose batuye no mu gihe kigiri bakaba bakitabira. Kereka uko navuga ko kereka utabonye umwanya buri wese ndabye neza ko abayitabiye ikino gikorwa ku muntu wese ubishoboye. Kuri uyu munsi rero kikaba cyari igikorwa cyiza, navuga ko byari ibirori rwose, byari byiza cyane kubona Perezida Paul Kagame anyonga igare, kubona Perezida Paul Kagame na Madamu Jeannette Kagame bishimana n'abaturage muri kino gikorwa cya siporo. Byari ibirori byiza cyane rwose, nyamara nkuko mukomeza mukugenda mubibona ku mafoto murabona ko byari byiza cyane. Dukomeza no kwibutsa ko kandi iyi gahunda yatangijwe n'umujyi wa Kigali muri Gicurasi 2016 mu rwego rwo gufasha abawutuye kugira ubuzima bwiza, bakagira aho bahurira rero bagakora ino siporo ndetse bagapima indwara zandura bagahabwa n'inama zitandukanye zo kuzirinda. Mu mwaka wa 2017 Perezida Kagame yatanze igitekerezo cy'uko iyi siporo yari ingaruka kwezi rero yakongererwa amasaha kugira ngo irusheho gutanga umusanzu mu gutuma abanyarwanda bagira ubuzima bwiza. Ubuyobozi rero nabwo nta gushidikanya rwose bwahise bufata icyemezo cy'uko ino Car Free Day izajya iba kabiri, ni ukuvuga ku cyumweru cya mbere ndetse n'icyumweru cya gatatu cy'ukwezi. Kuri iki cyumweru rero Perezida Kagame yitabiriye ino siporo anyonga igare ndetse yifatanya n'abandi mu myitozo ngororamubiri imaze kumenyerwa rero ko ibera hano ku kibuga cy'igihugu cy'ikigo cy'igihugu cy'imisoro n'amahoro Rwanda Revenue Authority ku Kimihurura. Hanyuma rero Madamu Jeannette Kagame yitabiriye Car Free Day ari kumwe n'abanyeshuri, ababyeyi ndetse n'abarangije amasomo yabo muri Green Hills Academy. Yateguye rero urugendo rugamije guteza imbere imibereho myiza y'abanyarwanda, wahawe rero insanganyamatsiko igaragaza ko buhoro buhoro bashobora kubigeraho, ikabigirite rero step by step to health community. Tubibutsa ko rero muri Werurwe uyu mwaka ubuyobozi bw'umujyi wa Kigali bwongereye ahabereye siporo buri karere rero kageze umujyi wa Kigali kakaba karagiye kagena ahantu abaturage rero bazajya bahurira bagakora ino siporo. Rero byose bikaba byarakozwe hagamijwe kugira ngo borohereze abagorwaga no kugera ku Kimihurura. Tubibutsa ko rero kuri ubu ngubu iyi siporo rusange mu karere ka Kicukiro ibera ku kibuga cya IPRC muri Nyarugenge, ikabera ku Kimisagara muri Maison de Jeunes, naho rero abo mu karere ka Gasabo bagakoresha ikibuga cy'umupira w'amaguru cya Iyerika Gisozi. Ngira ngo rero nuko siporo kuri ubu ngubu hano mu turere tugize umujyi wa Kigali isigaye ikorwa. Ngira ngo byari byiza nk'uko mukomeza kugenda mubibona ku mafoto murabona ko byari nk'ibirori rwose, byari biryoshye ku bantu bayitabiriye, byari byiza cyane, ari nabyo rero ngira ngo mbasigire rwose ano mafoto mukomeze mugenda mwihera ijisho rwose, byari byiza cyane, mukomeze mugenda rero mwenjoyinga ayo mafoto. Ngenda Rwanda Update nagaruka mu kanya twikomereza tuganira ku makuru menshi abatandukanye. Nagira ngo rwose mutaza guhomba kino gikorwa rwose cyabaye kuri uyu munsi, ari benshi babatabibonye, ari benshi babatagize amahirwe yo kuhagera. Nifuzaga ko rero mugomba no kumenya ese biba byifashe gute, byari bimeze gute kuri uyu munsi. Mukomeze rero muryoherwa n'ayo mafoto, munakora like subscribe nk'ibisanzwe. Njye nagaruka mu kanya dukomeza twiganira kuri za nkuru ziba zicicikana hirya no hino nk'ibisanzwe n'ubundi. Mukomeze mugire ibyiza rero, turabakunda cyane.